ruga bamara cyane ashe bitebye ko mbono ubyitse ko mangira abantu ushaka iki kuko maganga nzere ko atari yanjye bitebye oya boss kwebwe ikintu cyo tuzinduye duturutse ku murenge twatuje muri gahunda y'iki yisuko nese sha urebye izingo zose zirahangaha usanga urwongere rwe rudafite isuku washatse kuba kanga ari mu kimoteri arindo umva nyine boss wowe twumvishe nawe boss ntago ari bitwa dushatse kuvuga ahubwo icyo dushatse kuvuga ni gahunda yo kwishyura ibishingwe Brian, my was the worst. I went out with you at the younger. Witchy, how go much? Moko, I suffer of the mother than we are, catch off them for a swagger. Now I would. Now I was the worst in Yendo Musivatina in Mira Munis to our ghost. Now she would go with them. Now she go Mujira. There's an animal which I'm off Mujira. A song from Gonzo and your name, the girl of Jim of Mokurim. No, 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 by Monsignors, no, no, can he gender? Gusa mu bitekerezo neza ubwo muzambwira cyendanye hano nabishobora kugira rwa zundi bose kuvuga nabi umutima mubi uko utagirya No no musaza ndumva umwemeje umwemere ikinyarwanda twatekaga gatatu none turadutekana karindwi Muri siro usiga uwo mugisha Umuntu gutaranya tushi cyacyacyi nzakiza cyacyane kijya mu gamba ngabakumva ye Hello, Afan. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.